Witonze, sikia, okay. Oluwa, Oluwa, Kwirebera Nowa, wumve. See miracles, see miracles. Now look what you've done for me, yeah. See miracles, see miracles. Cyakoze ino ndirimbo ya ni Rock Entertainment n'ubundi kuzaniye karirimbo keza cyane. Emeline Penzi ari kumwe na Emi Fox, bakubwira bati Oruwa. Iyo hari ibitabo. Bano bantu bambwiye ngo Oruwa nimba ngo bivuga Imana. Emeline se sha, wamenya ibi ngo nimba ari mu kihe kirimi? Simba mbizi. Yo kakarimbo keza kabageraho gasozera twirebera filime y'umwaka bayise Nowa. Ese Imana yarimbuye isi gute? Cyangwa Kugira ngo bigereho Imana ifate icyemezo ivuga ati ngiye kurimbura isi, byari byagenze gute? N'ubu barababwira ngo muzarimbuka. Mushake kumva, mwegere hano buri cyumweru ku gasonifilms.com, tureba za filime mwita ngo ni iz'Imana. Iyo hari ibitabo. Sikia Emi. Wasindirimba magana. Oh. Sinabasha kwa. Ariko bano bana muri kumva amajwi bafite, wumva indirimbo y'abana basize amavuta, abakozi b'Imana Berine Penzi na Emi Fox badushyira mu mwuka. Ariko nanjye ndi gusenga hano hanze, nza tuhita tureba. Reka nze mbereke akantu, babyeyi munkurikiye, bantu mufite abana, iyo abantu mufite abana cyangwa se abanyeshuri murangije amashuri mwiza, urabizi diporome ziri kubapfira ubusa n'impamyabumenyi zindi. Yiga imyuga mu mezi 6 uhabwa impamyabumenyi yemewe ku rwego mpuzamahanga. Hano mu Rwanda, hano i Remera, minerval bayigabanyijemo kabiri. Urumva ni buruse kimwe cya kabiri nicyo wishyura, udufaranga duke cyane, mu mezi 6 bakaguha impamyabumenyi ikugaburira mu gihe gito ku isoko, tugufasha no kubona akazi. Mubyukire kwiyandikisha. International Art College, ishuri rya mbere ry'ubugeni ryigenga mu Rwanda, ritambutsa ubumenyingiro mu masomo akenewe hanze aha ku isoko ry'umurimo. Mutambuke rero mukarishya ubwenge muri creative art, video production, photography, graphic design, web design, software development, computer hardware and maintenance, electronic services, CCTV camera installation na music. Iri shuri ryakira abarangije icyiciro cya mbere n'icya kabiri cy'ayisumbuye ndetse na kaminuza, yemwe n'abacikije amasomo. Ifasha kandi abanyeshuri kubona scholarship zo kujya kwiga no mu bindi bihugu, ndetse ikanabafasha kwiga kure, e-learning mu bindi bihugu. Wicikanwa n'aya mahirwe, gana Kigali International Art College, KIAC, ikorera i Remera ku Gisimenti mu nyubako Yusa Plaza muri etaje ya mbere. Kwiyandikisha ni mu minsi y'akazi. Sobanuza kurushaho kuri 0783205698 cyangwa 0737765072. Wanasura urubuga rwacu ari rwo w3.kiac.ac.rw. Wahabonye hariya hantu, ni ukuri muhamagare, musubize inyuma, mwandike ziriya nimero, mujyane abana bajye kwiga. Hey, we give you glory. Ubu nawe watunga imisatsi myiza idacikagurika kandi igakura vuba neza ku bagore n'abagabo. Koresha amavuta yitwa Avo Classy Hair Growth. Ni amavuta yujuje ubuziranenge ndetse amaze kwamamara kubera kuba igisubizo ku bajahajwe no gutunga imisatsi itabereye ijisho. Ubu yageze ku isoko. Ukeneye kuyagura ubwawe cyangwa kuyarangura, hamagara 07844119449 cyangwa usure website www.avocare.rw. Nanone ku bagabo mufite ubwanwa budakura neza cyangwa busa nabi, tubafitiye amavuta yitwa Avocare Beards Growth, atuma ugira ubwanwa bubyibushye kandi burabagirana. Buriya bintu.